gusuhuje mpifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikaze umuntu wese ugeze hano ari ubwa mbere nkwibutsa ko gukora subscribe ugakanda kunzogera ari inkunga ikomeye ubuduteye ndetse no umusanzu ukomeye ubuduhaye wo gufatanya natwe mu kubaka u Rwanda twifuza amakuru tuje kugezaho ni inkuru nziza isohotse none ahangaha na makuru meza tugezeho kumuntu kuri wa musore w'imyaka 23 wari waragwiwe n'ikirombe aho benshi bari baramaze kwiheba ndetse baramaze no gutekereza ko yamaze gushiramo umwuka kuri ubu ngubu uyu musore akaba yamaze kuboneka nubwo yagaragaje ko afite intege nke ndetse umubiri wacitse intege ariko kubw'amahirwe Imana ikaba itanze ihumure ndetse amashyi ndetse n'icyubahiro bikaba biherejwe Uwiteka reka tuze tukuramburira iby'aya makuru aho uza gusobanukirwa neza iby'aya makuru ndetse n'icyo uyu musore mu ntege nke yabashije kuba yatangaza nyuma yuko asanzwe mu kirombe cyari cyaramugwiriye kumana natwe turaje gatoya nyuma y'aka karuhuko Nongeye kugwa ikaze mu makuru ya Kigali News nkwibutsa yuko uyu ari wo muyoboro wonyine ushobora gusangaho amakuru yose yizewe ndetse ukayasangaho agisohoka aya masaha tugutangariza ibi nibwo inkuru yumvikanye inkuru nziza n'umunezero n'ibyishimo ku muryango wari warabuze umusore w'imyaka 23 wari waragwiriwe n'ikirombe ibi bikaba byari byahangayikishije benshi ndetse uyu mugabo akaba yaramaze amasaha menshi mu kirombe ariko akaba yavanywemo akaba yavuyemo yanegekaye habarurema w'imyaka 23 wari waraburiwe irengero guhera kuri uyu wa gatatu mu masaha yo mu gitondo kare ubwo ikirombe cyamugwiraga kuri uyu wa kane yatabawe ndetse basanga uyu musore akiri muzima gusa yari yanegekaye bikomeye ku buryo yarafite imbaraga nke bigaragara haba mu maso ndetse no ku mubiri kuko yararandaswe uyu musore ukomoka mu mudugudu wa Ntakabavu akagari ka Mucaca umurenge wa Nemba ho mu karere ka Gakenke akaba akorera ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu murenge wa Ruri ho mu karere ka Gakenke Inkuru yamenyekanye ivuga yuko uyu musore yagwiriwe n'iki kirombe gifite metero ziri hagati ya 50 na 60 z'ubujyakuzimu kuri uyu wa kane nibwo abatabazi bamukuye muri uyu mwobo ndetse basanga uyu musore agikanyakanya agifite utubaraga dukeya bavuga yuko iki kirombe cyamuhanukiye ariko gisanga yarangije kugwa yihishe mu mwenge binjiriramo bajya imbere cyane mu kirombe bityo ibitaka n'ibiti ntibyashobora kumugwaho kugira ngo abe yapfa nk'uko uyu musore yaje kubisobanura mu mbaraga nke yari afite habarurema yavuye mu mwobo ibitaka bimwuzuyeho ahantu hose ndetse avuga yuko ameze neza uretse yuko atabasha kumva kubera yuko amazi yamugiye mu matwi ari menshi kandi akaba ari kubabara ku gice cyo hasi ku maguru kubera yuko ibitaka byari bimutsikamiye ari byinshi uyu mugabo yahise ajyanwa ku bitaro byari uri kwitabwaho n'abaganga ndetse kugira ngo hakorwe isuzuma niba ibice byose by'umubiri bigikora neza Meya w'akarere ka Gakenke Jean-Marie Vianney Nizeyimana yari yatangarije itangazamakuru ko uriya mugabo yari kumwe na mugenzi we bagiye gutegurira bagenzi babo inzira kugira ngo baze kuba batangira akazi ariko iki kirombe kikaza kubagwira undi akimara gusohoka cyangwa se akimara gucika ibingibi byari bimaze kuba Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru Madamu Dansira Nyirarugendo ari mu bayobozi bakuru bageze kuri kiriya kinombe gukurikirana ibikorwa byo kuzamura cyangwa se gukuramo uriya mugabo nubwo ejo bitari byabashije gukunda Habarurema kandi yarasanzwe akorera ikigo cyitwa Ruri Mining Trade Limited ariko kiriya kirombe gicukurwamo n'ikindi kigo cyitwa Komekagi Iyi nkuru isohotse ari umunezero nyuma yuko hashize iminsi mikeya abagera kuri batandatu bagwiriwe n'ikirombe mu karere ka Huye ho mu murenge wa Kinazi babaye nk'abibagirana ndetse hagakorwa n'ikimenyetso cyo kubashyingura hatabonetse umubiri n'umwe
ubwo iyi nkuru yatangazwaga ko uyu musore agwiriwe n'ikirombe. Intimba n'agahinda byazamutse ku muryango we, ndetse banumva yuko bikomeye ko uyu mugabo yazaba azasangwa akiri muzima. Gusa bo ngo batekerezaga yuko ashobora kuzabonwa kugira ngo ashyingurwe. Gusa kubw'amahirwe Imana ikoze imirimo n'ibitangaza, uyu musore abonetse akiri muzima, nubwo agaragaza yuko afite intege nke ndetse akaba atumva, ndetse nibyo atangaza byose akaba abitangaza nyuma yuko abajijwe abantu bakamubaza bamwegereye cyane kugira ngo habashe kumenyekana uko yiyumva. Aya makuru kandi yabaye nk'ihumure rikomeye nyuma yuko hashize iminsi mike nk'uko nabikubwiye haruguru hashyinguwe mu rwego mu buryo hashyinguwe mu buryo bwo gushyiraho ikimenyetso abagera kuri batandatu bari baguye mu kirombe cyo mu murenge wa Kinaziho mu karere ka Huye. Ikirombe cyari kihakanywe n'ubuyobozi bukavuga yuko butakizi. Aho byari bitandukaniye nuko iki kirombe cyo cyari gisanzwe kizwi, ndetse kikaba cyacukurwagamo amabuye y'agaciro mu buryo buzwi ndetse bunemewe n'amategeko, hakaba hakoreragamo n'ikigo kinazwi nkuko uyu Habarurema avuga yuko iki kigo yakoreraga ngo cyari gifite n'ubwishingizi, ndetse gifite n'ibyangombwa byose bimwemerera cyangwa se bibemerera gucukura amabuye y'agaciro. Ibi kandi kimwe mu byatumye bihagurutsa umuyobozi w'intara ngo harimo kugomeza gutanga umusanzu kugira ngo uyu muntu abe yatabarwa akiri muzima. Ibintu byanejeje ubuyobozi kuba nibura habashije gutangwa ubutabazi bw'ibanze, uyu Habarurema agakurwa mu kirombe agihumeka umwuka w'abazima. Ni kenshi abaturage bajya biyambaza ubuyobozi, ariko rimwe na rimwe inshuro abiyambaza polisi babigerageza ngo akenshi ihagera ibiba byamaze kuba, ariko kuri iyi nshuro abaturage bakaba bashimiye ubuyobozi bwahise bwihutira gukora ibishoboka byose kugira ngo uyu mugabo akurwe mu kirombe akiri muzima, ndetse ashyikirizwe umuryango we. Gusa mbere yuko uyu mugabo ashyikirizwa umuryango we, nabikubwiye yuko yabanje kujyanwa ku kigo nderabuzima cya Ruri kugira ngo yitabweho n'abaganga, ndetse hamenyekane niba nta kindi kibazo na kimwe yigeze agirira mu kuba yaragwiriwe n'ibitaka byinshi ndetse birimo amazi n'ibiti. Uyu mugabo kandi asobanura ko ubwo iki kirombe ngo cyamugwiraga kuri we yatekereje yuko ngo nawe agiye kuba nk'uko aba batandatu baguriwe n'ikirombe mu karere ka Huye byabagendekeye, cyane yuko aya makuru yari yarayamenye ndetse ngo akaba yari yarabibwirijwe kenshi. Uyu mugabo ngo icyo yatekereje cya mbere ngo ni uguhita yihisha aho bajyaga binjirira bagiye mu mwobo imbere cyane ngo maze ibitaka bikaza bigasa nk'ibifunze umwobo, ariko agasigara agihumeka ari muzima. Nkwibutse ko uyu mwobo uyu mugabo yabiguyemo ku muso kuwa gatatu mu gitondo akirirwa ashakishwa, ariko akanararamo ku munsi w'ejo hashize mu gitondo cyo kuri uyu munsi ahagana ku isaha y'5:47, akaba aribwo umubiri w'uyu mugabo wagezweho ndetse na nyirawo akiri muzima agihumeka. Nubwo yari afite intege nke kubera kumara umwanya munini adahumeka uko bikwiriye. Ndagushimiye cyane wowe wafashe umwanya ukabana natwe. Nkwibutse ko gukora subscribe uyu munsi ugakanda ku nzogera ari ikimenyetso cyiza, ndetse ari inkunga ikomeye ubuduhaye, ndetse ukaba uteye intambwe ko ushimangiye kuzajya ufatanya natwe mu rugendo twiyemeje rwo kubaka u Rwanda twifuza. Nimukomeze mugire amahoro, turabakunda cyane.